Turashimira Imana ku bw'iki gitondo cyo ku cyumweru twongeye kugira amahirwe yo kuganira ku ijambo ry'Imana. Inyigisho y'uyu munsi irakurikira video yatambutse ku cyumweru gishize. Izi video zose mubasha kuzibona kuri YouTube ya Kwizera Samuel YouTube channel. Ubwo rero turabaramutsa mwese abazayifungura. Imana ibahe umugisha kandi umwuka w'Imana akomeze twese atwigishe ibyanditswe byera. Yesu rero dusubiyemo gato ushize, Yesu yacunguye abantu ibyaha niko twaganiriye kuko yahindutse icyaha, ariko si ibyo gusa. Ijambo ry'Imana ritubwira ko yishyizeho n'intimba zacu, imibabaro yacu n'indwara. Kandi si ibyo gusa, ijambo ry'Imana ritubwira ko yishyizeho umuvumo wose wari uturiho, kuko uwamanikwaga ku musaraba yabaga abaye ikivume. Niko ibyanditswe byawe bivuga. Yesu rero yawugiyeho aba ikivume ngo agukureho umuvumo. Abagalatiya 3:13 haravuga ngo kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere ku banyamahanga. Abanyamahanga rero ni twebwe tutari Abayahudi. Kubera umurimo mwiza Yesu yakoze, Imana yatumye Yesaya kutumenyesha serivisi 10 Yesu yaje gutanga. Bigero nibyo twarondoye kuri video y'ubushize. Yesaya 61 haravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye, ngo Uwiteka yansize amavuta. Icya mbere ngo mwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Icya kabiri yantumye kuvura abafite imvune mu mutima. Icya gatatu yantumye kumenyesha imbohe ko zibohowe. Icya kane gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Icya gatanu kumenyesha umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Icya gatandatu kumenyesha umunsi Imana izahoreramo inzigo. Icya karindwi guhoza abarira bose. Icya munani gutanga itegeko ku barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu. Icya cyenda gutanga itegeko ku barira ryo kubaha amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure. Icya cumi gutanga itegeko ku barira ryo kubaha umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye. Rero turibaza ngo ni gute twabaho mu buzima ku buryo tubona izi serivisi Yesu yaje gutanga. Rero mu nyigisho y'uyu munsi tugiye kureba icyo Abaroma 7 hatwigisha. Ni gute twabaho mu buzima tubona izi serivisi. Mu Baroma 7 Umwuka Wera hari icyo yibutsa. Yibutsa ko agakiza ari ubusabane, communion, fellowship, tugirana na Yesu. Mu by'ukuri ko hakoresha ijambo ngo mariage, urushako gushyingiranwa, niryo jambo ryifashishwa mu Baroma 7 ngo hatwigishe ko agakiza ari ubusabane, ni communion, ni fellowship tugirana na Yesu. Ubukristo ntabwo ari urutonde rw'amategeko rw'amabwiriza meza ngo tugomba gukurikiza. Oya, ibyo ntabwo ari byo bukristo. Ntabwo ubukristo ari za gahunda za gikristo dukurikiza mu matorero. Bibiliya ivuga umusore w'umukire washaka kujya mu ijuru, bivugwa muri Luka 18. Izo nkuru ni kimenya bose. Uwo musore ngo yitondeye amategeko kugira ngo azajye mu ijuru. Ariko mwese izo nkuru murazizi, byarangiye ibyo kujya mu ijuru kabisa birangiriye aho. Ngo yari yaritondeye amategeko uhereye mu buto bwe. Ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukabeshyera abandi, wubahe so na nyoko n'ibindi. Kandi nta nubwo dushidikanya ko uwo musore yitonderaga gahunda zose z'idini rye, kuko yari afite icyifuzo cyiza rwose cyo kuzaraga ubugingo buhoraho. Niko yabwiye Yesu ngo rwose ndashaka kuraga ubugingo buhoraho, none mbwira nkora iki? Urabizi n'amadini menshi atari aya gikristu namba afite urutonde rusa n'ubu rw'amategeko aho abantu bayayobotse, ndetse rurerure kurusha n'ubu. Ariko Bibiliya itwigisha ko ubukristo atari urutonde. Ubukristo ni ubuzima, life. Mbere na mbere hariho jambo wahoranye n'Imana, yari Imana
muri we harimo ubugingo, umwiza arahabwa ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ni uko bakumenya. Ubukristo ni ubuzima, la vie cyangwa life bw'umwuka, ni ubumwe bw'umwuka. Uwizera agirana na Yesu, maze Yesu akakubera byose, akakubera imbaraga, akakubera ubwenge, akakubera ubuyobozi, akakubera amahoro, akakubera ibyishimo, akakubera umujyanama, kandi akakubera n'ejo hazaza. Abakorinto ba mbere 1:30 habivugaho mu ncamake. Haravuga ngo Imana ubwayo niyo yabahaye kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiriye. Ngo yaduhindukiriye iki? Ngo ubwenge, gukiranuka, kwezwa, gucungurwa. Kristo waduhindukiriye, ibyo ni byo bukristo. Nibyo rero Paulo yavuze mu ijambo rimwe ngo Kristo niwe buzima bwanyu. Christ est ma vie. Cyangwa Christ is my life. Mu Roma 7:7 Bibiliya igaragaza ubwo buzima. Ivuga ko ubukristo ari mariage. Mu ngo z'abashakanye zimeze neza, nta numwe umugabo cyangwa umugore wamanitse mu cyumba cye urutonde rw'amategeko aya zagomba kwitondera ngo hadakorwa divorce. Kuki? Kuko hatariho imibanire ishingiye kuri fellowship, kuri communion, ku busabane n'urukundo no kuganira no kugandukirana, ayo mategeko ntacyo yarengera nubwo yaba amanitse muri buri cyumba cy'inzu. Hadusomeye Abaroma 7:7. Mese bene data, muzi amategeko. Ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho. Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho. Ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore abahambuwe ku mategeko y'umugabo we. Nuko rero nicyo gituma iyo umugabo we akiriho, niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyikazi. Ariko iyo umugabo wapfuye, ntaba gitegekwa nayo mategeko. Nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'undi mugabo. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko ku bw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba bundi ari we wa wundi wazutse, mubone uko mwerera Imana imbuto. Bibiliya ivuze ko umugore aba ari uw'umugabo agiye ku wundi mugabo, umugabo wa mbere akiriho yitwa umusambanyikazi, bisaba ko mwapfa. Iyo umugabo apfuye, umugore aba abohowe gusanga undi mugabo. Iyi ni ishusho ya twebwe abakristo. Hari umugabo umwe duhambiriye witwa amategeko, ariko hari n'undi mugabo witwa Kristo. Ni gute twaba ba Kristo ntitube abatwarwa n'amategeko? Bisaba kumwapfa. Ariko uwo mugabo witwa amategeko ntashobora gupfa. Yesu yaravuze ngo amategeko ngo azahoraho ngo kugeza igihe zizashirira. Hano rero iyo ugiye kureba ku murongo wa 4 ni wa mugore wapfuye. Nuko rero bene data, wa mugore uhagarariye bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko ku bw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba bundi. Abundi mugabo mu buryo bwemewe n'amategeko, wa wundi wazutse mu bapfuye. Iyo rero ni nka drama Paulo yanditse mu mirongo mike cyane. Urabona ni abagabo babiri n'umugore umwe. Bibiliya ibyigisha mu nkuru y'umugore umwe wifuzwa n'abagabo babiri. Rero umugabo umwe twamwita amategeko, hari serious, afite discipline na gahunda. Undi Bibiliya imwita ngo wa wundi wazutse mu bapfuye, ngo niwe Emmanuel Kristo. Aba bagabo bombi baraturanye amategeko na Kristo. Rero Kristo aranshaka n'amategeko aranshaka. Rero Kristo, uriya mugabo witwa Kristo n'umukozi usanzwe wo mu rugo, amuha keya, akamusigira ibintu byo gukora, ariko akamworohereza, akamuha ubushobozi, ku buryo wa mugore utunzwe n'amategeko afite ibibazo, afite umugabo umusaba ibintu byinshi ariko nta n'icyo amufasha.
uzo mugabo gusaba ifiriti atasize n'amakara nta n'ikirayi gihari ngo rero urumva uwo mugore yarwa. Niko abakristo benshi baruhijwe no gutungwa n'umugabo witwa Amategeko, ariko barashaka kwisangira Kristo. Bisaba rero ko iyo mariage ya mbere n'Amategeko ikurwaho, ariko Amategeko uyu mugabo witwa Amategeko ntiyemera gupfa. Niyo mpamvu hano bikata ikoni, nimubisoba neza muzabibona. Ntabwo ari umugabo wa mbere upfa, ahubwo umugore ni we upfa. Ibyo turi bubivugeho rero, wa mugore utunzwe n'umugabo umuha Amategeko ariko ntacyo amufasha, aribaza uko yabuwundi atiswe umusambanyikazi. Kuko Paulo yaravuze ngo umugore abaye uwundi mugabo, umugabo we wa mbere akiriho abaye umusambanyikazi. Umugore arabyibazaho, ni gute yasanga uriya mugabo wundi mwiza utanga akeye ya? Urabona rero iyo abantu bagiye mu mirenge no mu nsengero bavuga ko bazatandukanywa n'urupfu. Ubwo rero ni uko umugore yihambira ku mugabo akagerageza ariko akabindushya ya. Urabizi kubana n'Amategeko wari yakugenga birusha ngo amabuye kuremera, niko Abanyarwanda bavuze. Ni gute se umugabo wa mbere witwa Amategeko yapfa? Ikibazo ntajya narwara, ni igisore rwose, nta rushinge nta n'ikinini. Ni gute uriya mugore yasanga uriya mugabo mwiza? Rero iyi nkuru Paulo yanditse mu Baroma 7 ntabwo ari ngubyihimbi, ihagarariye ubuzima bwa Gikristo. Uyu mugore uhagarariye abakristo mu by'ukuri arajya mu ijuru, ariringira kuzajya mu ijuru, ariko urugendo rwa rubereyemo indushyi. Kuki yisanze afite Amategeko nk'ibihumbi 10 agomba kuzuza ngo abigereho? Biravuga ngo Amategeko ni meza, ariko kuyatunganya biramunaniye, nta bufasha. Ariko hari undi mugabo witwa Yesu ugufasha muri bintu byose. Umugabo akwatse ifiriti ntabwo usigiye ibirayi, undi akwatse ifiriti yagusigiye ibirayi na gaze n'umukozi wo kugufasha n'amavuta n'ibiki, ndetse byose arabikorohereje. Ubwo se ninde utakwifuza umugabo nk'uwo mwiza? Niyo kibazo uyu mugore wo mu Baroma 7 afite ya. Ni gute uyu mugore yatandukana n'umugabo we ngo yibanire n'uriya mwiza mu rukundo kandi atishyizeho icyaha cyo kuba umusambanyikazi? Icyo nicyo kibazo rero Abaroma 7 hasubiza ya. Uyu mugore rero ahagarariye bene data, turatwarwa n'Amategeko gusa y'idini y'imihango yayo na gahunda zayo, cyangwa turashaka kwibera mu busabane na Yesu uzajya udufasha akatuyobora? Rero buriya uyu mugabo witwa ko ari Amategeko ahagarariye ibintu byose twumva ko tugomba ngo gutunganya ngo tuba abakristo beza ngo tuzajye mu ijuru. Amategeko yo ni meza mugabo, niko na Bibiliya ivuga. Ariko bigaragara ko Amategeko ntaho azajya. Ni gute twatandukana nayo rero? Ngo tube dutandukanye n'uriya mugabo wa mbere tujye ku wundi nta rubanza rudukurikiye. Ni iki cyatuma ruriya rushako rwa mbere ruvaho? Reka tubivuge gutyo, ngo uriya mugore yibanire n'uriya mugabo mwiza wundi atarezwe kuba umusambanyikazi. Hari ikintu cyiza rero cyabayeho. Umugabo witwa Amategeko yanze gupfa, ariko umugore yarapfuye. So rero ubwo umugore yapfuye, urushako rwa mbere rwavuyeho. Reba umurongo wa 4 ngo nuko rero bene data niko namwe mwapfuye ku Mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba bundi abundi mugabo wa wundi wazutse, ngo kandi bizatuma mwerera Imana imbuto. Ubuzima bw'ibyaha murabizi twagukomoye kuri Adamu, uko niwe twakomotseho twese, ibyo ni ibintu dusobanukiwe kubera ivuko rya mbere. Ni nako ubuzima bwo mu Mana twabukomoye kuri Kristo, kuko nanone niwe twakomotseho kubera kuvuka bwa kabiri. Ivuko rya mbere twakuye ibintu byose kuri Adamu, ivuko rya kabiri dukura ibintu byose kuri Kristo. Ibyabaye kuri Adamu wa mbere mu busitani bwa Edeni byatugizeho ingaruka mbi nubwo tutari duhari. Byumve neza,
ariko twari muri we kuko ari we dukomokaho mu buryo bw'umubiri. Ni nako ibyabaye kuri Kristo rero Adamu wanyu byatugizeho ingaruka nziza, nanone nubwo tutari duhari igihe yaducunguraga ku musaraba. Ariko nanone buriya twari muri we kuko mu buryo bw'umwuka niwe dukomokaho Kristo. Dore iki ijambo ry'Imana rihamya gituma twemeza ko wa mugore ari we wapfuye. Abakorinto ba 2:5-14. Nyamuneka abakristo dukwiye kumenya ibyanditswe kuko biravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri twe rigwiriye. Abakorinto ba 2:5-14 haravuga ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose, uwo ni we Yesu, ariko bose bapfuye. Kandi yapfiriye bose ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akatuzukira. Buriya Adamu aza gupfa ataranashakana na Eva, tuba twese tutariho. Isi bituwe n'inyamaswa gusa kuko twari muri we, twari gupfana nawe. Ariko Imana ishimwe ko atapfuye akabyara abana bakabyara abandi, natwe tukaba turiho. Ariko umva ko twari muri we mu buryo bw'umwuka. Imana yadushyize muri Kristo, ibyabaye kuri Kristo rero byabaye kuri twe. Kristo yarapfuye, napfiriye muri we. Kristo yarazutse, nazukiye muri we. Kristo yagiye mu ijuru, haleluya, yicaye iburyo bw'Imana, nazamukanye nawe. Bikaba bivuze ngo niba ari icyo Bibiliya ihamya ikacyemeza, hari amahirwe menshi yo kubaho ubwo buzima bw'umuzuko bwiza bwo kunesha bwo muri Kristo. Nibi bya Adamu byarangizeho ingaruka ntahari, niko n'ibya Kristo bingiraho ingaruka nubwo yabikoze ntari impari. Zimwe ni ingaruka mbi, ariko izindi zo ni ingaruka nziza. Abefeso 2:6 haravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Haleluya. None se ntimujya mubona, kadufata urugero rusanzwe, bakavuga ngo uriya mwana ngo arwaye asima ngo na nyirakuru yarayirwaraga. Ubwo rero urumva ko hari ukuntu uwo mwana yari ari muri nyirako ku buryo yimukanye yasimaye. Bakavuga ngo uriya mwana ngo afite agasura ka nyirakuru ngo asa na nyirasenge, kandi babayeho mu gihe wenda n'uwo nyirasenge yaranapfuye. No mu buryo bw'umwuka rero ni uko ibintu bimeze. Tubasha gukura ibyiza kuri Kristo nk'uko tubasha gukura twakuye ibibi kuri Adamu wa mbere. Ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo, nuko ituzurana nawe. Kuko twari twapfanye nawe, ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu. Aho rero niho Paul avuga ngo twapfanye na Kristo tuzukana nawe, ubwo ya mariage ya mbere n'amategeko yararangiye, ntabwo tukigengwa n'amategeko. Twabaye free yo kwigira kuri Kristo, nta tutiswe ko hari itegeko duhutaje. Turaba Kristo mu buryo legal. Abakorosayi 3:1 gukomeza haravuga ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru, mujye muhoza umutima ku biri hejuru aho Kristo ari, kuko mwapfuye. Bivuga ko twapfuye, nta nubwo idusaba gupfa. Havuga ngo mwarapfuye kandi ubuzima bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana. Iyi mirongo yose iradufasha cyane gusobanukirwa ukuntu ari wa mugore wapfuye, wa mugore uhagarariye abakristo. Ingaruka yabyo kubaho kwacu mu by'ukuri, ubuzima bwacu buhishanywe na Kristo mu Mana. Ibyo nabyo iyo umuntu ari umukristo akabisobanukirwa araruhuka. Ndetse kwicaranye na Kristo mu ijuru mu buryo bw'umwuka, ibyo nabyo bifite ingaruka. Biratangaje cyane kubona abakristo basanzwe rwose mubona benshi ibintu by'ufatiro by'ibanze by'ubukristo nta kintu baziho. Akenshi abazi urutonde rw'amakristo rw'amategeko ngo agomba kwitondera, ubundi akamenya ni na gahunda z'itorero akabitunganya, noneho akavuga ngo ndi umukristo. Ikibabaje, ibyo ntago bikurengera na gato na busa iyo ugeze mu kibazo.
niyo mpamvu usanga rero abakristo bagera mu bibazo ugasanga ubukristo bavugaga ntacyo bubamariye. Ni byiza ko twiga kuvuga ngo ibi bintu si byo, reka twige ijambo ry'Imana twitonze, tumenye urufatiro rwa Kristo, tumenye na Kristo, kandi atugirire umumaro mu gihe tumukeneye. Kuko mu Baheburayo baravuga ngo twegere intebe y'ubuntu kugira ngo dutabarwe mu gihe gikwiriye. Ibyo ndabivugira muri iyi context ya coronavirus, kuko muri ibi bihe nibwo wabonye byaragaragaye rwose ko abakristo bashyizwe ku munzani, ugasanga bwa bukristo bwabo bwari bushingiye gusa mu materaniro yo ku rusengero, bayabura kuko insengero zafunzwe, ugasanga na bwa bukristo ntacyo bumumariye. Bamwe babivuyemo ku mugaragaro, abandi babivuyemo mu ibanga, ariko baracyambaye ishusho y'ubukristo hari ku rushyini bwose. Ibyo byose byakagombye gutuma wibaza ngo ari kubundi ubukristo bwanjye burya bwari ubukristo bwa Bibiliya. Twabivuze kenshi turanacyabisubiramo ko Kristo ari we wa mbere ku isi wenyine wahamagaye indushyi. Ngo mwese abarushye muze, abasezeranya kubaruhura, wumva ukuntu yifitiye icyizere. Ikintu kintangaza kuri Bibiliya ni ukuntu Imana itajya igira ubwoba. Ntabwo bigira, nta kibazo ifite, ihamagara bisi bose ngo nimuze ndabaruhura. Kariya kantu karamfasha cyane. Ya rero kubaho kwacu, ubuzima bwacu buhishanywe na Kristo mu Mana, ndetse twicaranye na Kristo mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Bivuze ngo isi n'ibibazo byayo twakagombye guhora tubigenda hejuru, ko turi hejuru hamwe na Kristo mu buryo bw'umwuka. None kibazo ngiki, ni gute twabaho muri ubwo buzima? Nicyo nifuza kuri uyu munsi rwose umwuka wera dufasha tugasobanukirwa. Ubuzima bushya bw'uyu mugore na Kristo Emmanuel umugabo we, ubuzima bwe bushya ni mariage. Kuko Abaroma 7 Paul yatangiye avuga ngo mbese bene data muzi amategeko, ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho? Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho. Rumva atangije amagambo ari muri context ya mariage. Ya ingute rero tuzabaho muri ubwo buzima. Nicyo nifuza rero ko nabivuze dusobanukirwa. Ubu buzima ni mariage. Ngo namwe mwarapfuye wo n'umurongo wa 4 ku Baroma 7 ngo mubone uko mubabundi wazutse mu bapfuye. Burya rero igihe twabaga abakristo twiyemeje kuba mu buzima bwa mariage na Yesu. Ariko iyo mariage ni mu buryo bw'umwuka. Ni gute mu buryo bugaragara twabisohoza rero? Ubundi tugerageje kubisobanura, mariage ni ubusabane. Mariage bivuze urukundo. Mariage nubwo busabane bwo mu rukundo, aho buri wese ahora yifuza kwigumanira n'uwo bashakanye. Mu mategeko yo mu Rwanda, guturugo umwaka wose bishobora kubyarana na divorce. Ubukristo ni ubuzima. Ubuzima bwo gusabana na Yesu. Ni Yesu guha ubuzima bwo mu mwuka, akaguha imbaraga, Yesu akaguha ubwenge, akaguha ibisubizo. Dore ko banabyoroheje n'abahanzi barabivuga ngo Yesu ni igisubizo. Ntabwo biri kuvuga ikibazo. Kuko ikibazo cyose abagifitiye igisubizo, kuko niba dusobanukiwe neza icyo bita ubumana, ubumana bivuze ahantu hose hari amakuru yose akenewe. Ubumana bivuze ahantu aho Imana idakenera gutira amaboko y'abandi bantu ngo ikore ibyo ishaka. Ayo niyo mahirwe twahawe rero ari imbere yacu. Yesu yaravuze rero ngo ndi umuzabibu namwe muri amashami, ntacyo mubasha gukora mutamfite. Ubukristo ni ukwisunga Yesu muri byose, nawe akagushoboza kandi akakuyobora. Ntabwo rero burya twigishijwe neza. Kandi natwe ntabwo twigisha abandi neza. Abakizwa ubu. Iyo wigishijwe nabi, wizera nabi, nawe ukigisha nabi. Ntabwo twatsindagiye ko kuba umukristo ari mariage na Yesu. Igihe cyose rero twumve ko mu gihe atari ubusabane na Yesu, ubukristo ntabwo uhari.
n'iby'Abaroma karindwi rero hatwigisha. Mu gihe amateranira hari gahunda zikahaba, kwitondera amategeko bikahaba ariko hatari ubusabane na Yesu, haba hari idini ariko nta Bukristo buba buhari. Ubukristo ntabwo ari ukubana n'umugabo witwa amategeko. Abaroma 14 hatubwira ko Ubukristo burangirira kuri Kristo, amategeko arangirira kuri Kristo. Aho ni Abaroma 14. Mu Kinyarwanda baravuga ngo Kristo niwe amategeko asohoraho, ariko izindi ndimi nizo zibivuga neza. Igiswahili kiravuga ngo Kristo ni mwisho wa sheria. Igifaransa kiravuga ngo Christ est la fin de la loi. Icyongereza kiravuga ngo Christ is the end of the law. Iyo tugeze kuri Kristo, umugabo wadutwaraga w'amategeko arikubura akagenda. Mu Bagalatiya Paul yaravuze ngo amategeko icyo akora gusa ngo yagombye kutubera umushorero utujyana, yatugeza kuri Kristo agacaho. Mujya mubona iyo umugeni bamusohoye akenshi azatwawe na musaza we. Nuko iyo musaza we rero agejeje mushiki w'imbere y'umukwe mukuru, acaho akagenda barangije akazi ke. Ubundi ni iki amategeko ashinzwe? Nta kindi. Abakristo rero baramutse basobanukiwe ibintu neza, bamenya ko burya umukristo afite gusa itegeko rimwe rivugwa mu Waroma 8 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo nuko rero noneho abari muri Kristo nta teka bazacirwaho, ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambohoye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Itegeko burya umukristo afite ni rimwe gusa, ni itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Katubivuge mu buryo bworoheje, bivuze ngo burya iyo tubana n'umwuka w'Imana mu busabane bwa Gikristo, umwuka wera agenda tugira inama, atwereka inzira, adusaba ibi, atubuza biriya bihabanye n'iby'amategeko. Amategeko aravuga ngo ukunda umugore wawe, ukunda umwana wawe, nuko ukunda abandi. Umwuka warakubwira ngo nuriya nubwo ari umwanzi wawe, n'abadayimoni bamuboshye, si we, mugirire neza kandi umusengere, azabuhoka, nuko nawe umuntu mwiza. Iby'amategeko ntabikora. Amategeko aravuga ngo ahubwo ngo iryinyo kuryinyo. Nkuyemo iryinyo, reka nkukuremo irindi, hanyuma birangirira. Usanga ariko bimeze, kera nkiba mu cyaro baravuga ngo mwoneshereje uriya muntu mumuhe ingurane. Ni iryinyo kuryinyo, noneho birangire. Usibye ko akenshi ingurane yabaga ari icupa ry'urwagwa, nyine bakabihomberamo bamwe. Ariko urumva ni iryinyo kuryinyo, ntabwo ibyo ari ubukristo. Itegeko ry'umwuka w'ubugingo, umwuka wera kuyobora uko ikintu wagisetoringa, ikibazo wagisetoringa. Uwo mwuka wera rero ni nako akwigisha uko ibibazo byawe wabivamo. Kubera iki? Afite ubushobozi bwose kandi afite amakuru yose. Niyo mpamvu ubukristo bubyara umusaruro ari ugusabana n'uwo mwuka wera. Niyo mpamvu Paul yatangaga indamutsa akavuga ngo ubuntu bw'umwami Imana no gusabana n'umwuka wera bihorane namwe, yavuze mu Bakorinto. Ubuntu bw'umwami Imana no gusabana n'umwuka wera bibane namwe. Rero icyo umwuka wera dusaba, aduha n'ubushobozi bwo kugikora. Icyo ni ikintu cyiza cyane. Iyo dusabanye n'umwuka w'Imana, twunguka kumenya Imana mu mwuka wacu. Icyo ni ikintu cyiza cyane amategeko atazana. Niyo mpamvu usanga abantu bitondera amategeko yose y'idini ariko ntabafite ubumenyi bw'Imana mu mwuka we. Iyo ikibazo kije, ya mategeko ntacyo amumarira, ikibazo agashoberwa, agatakaza amahoro ye, akabindushya.
kuki amategeko bayikomezaho baba barababwiye ngo nimutayikomezaho ntago muzajya mu ijuru nayi babakorera ijuru umugabo nibitangaje ukuntu abakristu mu madini yacu bajya mu ijuru ku maguru kabisa rero iyo dusabana n'umwuka twunguka kumenya imana mu mwuka wacu kwizera imana kwacu birakura muri twe tugenda dusobanukirwa ijambo ry'imana tukamenya ngo ibibazo turimo rwose deadline yabyo iri bugufi tukamenya kandi ngo no muri ibyo bibazo imana irakora ubu hari abantu biyakiriye ngo ntabwo babona akazi muri iki gihe kuko muri covid urabizi n'abari bagafite barirukanwa n'uko abantu bariyakira ntabwo ibyo ni amategeko yaba economist hari abantu biyakiriye ngo ubuse nakurayo umugabo ugasanga nakurayo umugore ugasanga bararushye ngo ubuse nakurayo amafaranga bageze aho bashyiraho itegeko buryemewe rwose mu mitima ya benshi rivuga ngo ubwo se wakira utibye nibyo kuko bashingira ku byo babona ntabwo bashingira ku by'Imana ivuga Bibiliya yaravuga ngo ifeza n'izahabu ni ibyanjye muri Hagayi rero kwizera Imana bigomba gukura muri twe iyo tuyoborwa n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo tukagenda dusabana na Yesu tugenda dusobanukirwa ijambo ry'Imana birababaje kubona ubujiji buri mu bakristo kubirebana n'ibyanditswe byeje baba bazi utuntu twaza buri gusa tumeze nka twa ice cream utuntu twururutse umutima bifashisha ariko ukabaza ariko se ibyo biri mu buzima koko bwa gikristu bwacu birimo ubundi ubuzima bwo mu mwuka dufite budushoboza kugenda dusobanukirwa ijambo ry'Imana tumenye uko twakoresha imbaraga z'Imana ngo tubonere umuti ibibazo byo muri iyi si turimo none se Yesu ntiyavuze ngo warushye bamusange ikibazo cyawe kidashubijwe mbwira waruhuka ute ubwo buzima butandukanye no gukurikiza amategeko twigishijwe ayo twahawe mu matorero noneho tukagerageza kuyakurikiza nyine kuko twayahawe dushaka ngo kuba abakristo beza ngo tuzaragwe ubugingo buhoraho da nka wa musore w'umukire muri Luka 18 twavuze ko ariho bavuga inkuruza uriya musore ahagarariye urutonde rwose rw'amategeko meza na gahunda zose z'itorero n'ibindi bikorwa byose tubamo kandi byiza ni byiza yego ariko si byo bukristo abaroma 7:12 bavuga ngo ariko noneho amategeko ni meza ndetse n'itegeko ryose ni iryera rirakiranuka ni ryiza sawa hari amategeko ziriya gahunda zose bibiliya ivuga ko ari byiza da irabivuga rwose gahunda z'itorero imirimo ntabwo ari bibi ni byiza cyane ariko si byo bukirisito kuvuga se ko ikintu ari cyiza bivuze ko ari cyo bukristo kuvuga ko inkuru ari nziza bivuze ko iyo nkuru ihindutse ijambo ry'Imana akada ibyiza byose si ko ari ubukristo twe turashaka ubukristo bwa Kristo bw'ubuzima bwe buturuhura buduha icyerekezo ubukristo ni iki rero ni mariage na Yesu no gusabana na Yesu iyo habayeho ubukwe amategeko badusomera ku murenge no mu rusengero yose ni meza pe ariko siyo mariage biriya byose tubikoze hatari abageni nta gisobanuro byagira biriya byose ahubwo ni ibikoresho byiza bigira umumaro iyo habayeho mariage y'abageni bahari mwene data wamenye ko imirimo myiza gutunganya amategeko gutunganya gahunda z'itorero gusenga kurepeta gutura kwitanga byose ntacyo bivuze niba udafitanye ubusabane na Yesu ubusabane nk'ubw'abageni bagikundanye cyo nicyo ukwiye kumenya niyo mpamvu abari bafite biriya bya mbere gusa babuze buriya busabane mvuze nyuma muri iki gihe barakubititse ariko kuko bibwira ko bitangwa n'amateraniro bararira cyane ngo amateraniro agaruke ariko se mbere ayo materaniro agihari
batarafunga insengero ngo wari wararuhutse cyangwa icyo ushaka nuko amateraniro yongera kuba ngo bifatire cya kinini wamenyereye kigabanya ubukana uvuge ngo twasenze twateranye wibonanire na bene so n'abaririmbyi beza ukunda uvuge ngo bimeze neza oya abasobanukiwe twe ntabwo ari ibyo dushaka turashaka kubona Yesu akora kuko Yesu ntaba mu nsengero turashaka kubona ubuzima bwa Kristo bukorera muri twe tukaruhuka nubwo ibibazo ku isi bishinyitse reka tuvugisha ukuri na corona nivaho hazaza ibindi kandi corona itaraza hari ibindi none se koko mbaze byamara iki mu gihe wabaho we na Yesu mudasabanye reka mbaho urundi rugero guhinga ibirayi guhinga inyanya mwese murabizi usibye wake yabavukiye ku itara rya 40 Nyamirambo cyangwa kuri gare mu mujyi abandi twese tuzi guhinga inyanya cyangwa iki ibirayi babishyiraho ifumbire mvaruganda n'inyanya bazitera umuti none se byaba bimaze iki gutunganya ipompe itera inyanya umuti mu gihe na nyanya zahinzwe zihari byaba bimaze iki gutunganya imifuka y'amafumbire mu gihe nta birayi byahinzwe ibyo bintu byose byo ni byiza ifumbire ipompo imiti ni byiza ni nk'aya mategeko ariko nta mumaro mu gihe hatabayeho guhinga niko na gahunda zose imirimo yose byo byo mwitorero nta mumaro mu gihe tutabayeho mu busabane na Yesu ubukristo rero ni mariage na Yesu ni ubusabane buhoraho nawe ibyo ndagira ngo mbivuge nganisha ku musozo ibyo iyo bidahari ubwo busabane tumenye ko ibyo turimo gukora byose byitwa ngo ni ubukristo burya ntago ari bwo Itorero rya Efeso rivuga mu byahishuwe kabiri. Ryari rifite imirimo myinshi yo gushimwa. Ariko ryataye ubusabane na Yesu. Ribwirwa ko rigiye guhagarara kuko icyari impamvu yaryo yo kubaho cyabuze. Iyo ni byahishuwe ibice bibiri. Niho bavuga izo nkuru Itorero ryo mu Efeso barivuga ibintu byiza ariko bakavuga bati wandikire mareko y'itorero ryo mu Efeso nzimirimo yawe umuhati wawe kwihangana kwawe nzi kutabasha kwihanganira abanyangeso mbi wagenzu yabiti ntumwa kandi atarizo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi kwihangana warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora iyo ni ibintu byiza ariko umva ariko mfite icyo nkugaye waretse urukundo rwawe rwa mbere nuko ibuka aho waguye ukaba wihane uko n'imirimo nk'iyambe kuko nutabikora nzaza ahuri nkuri igitereko kitabaza cyawe aho kiri nutihane ibyo byose iyo mirimo habuze ubusabane na Yesu igitereko kitabaza gikurwaho ubwo ni ubutumwa bibiri ivuga ngo ufite ugutwi wese nabwumve Iri torero rero ntabwo ryihanye kuko aho ryari riri mu ntara y'Abaroma ya Aziya ubu ni mu gihugu cya Turukiya na abasilamu kuri 99 bice 99 ku ijana igitereko cyarazimye Yesu yashimye wa mugore w'i Betaniya wafasha amavuta ahenze akayasuka kuri akayamusukaho ku mutwe no ku maguru akamuhanaguza umusatsi iyi ni ishusho y'ubusabane Bijye twise mariage wibuke ko Yesu yategetse ngo aho ubutumwa bwiza buzavugwa ku isi igikorwa cya Mariya w'i Betaniya nacyo kizavugwa mu yandi magambo Yesu yashatse ko aho ubutumwa bwiza buzagera bizabyara umutima nk'uwo uriya mugore yari afite ibyo tubisoma muri Matayo 26:13 uriya mugore ba Yuda baramwihaye ngo apfushije ubusa amavuta ariko Yesu yaramurengeye usome ko aho Matayo 26:10 yaravuze ngo muramuterera icyagahinda Yesu yaramurengeye mbaze rero ikibazo iyo ugeze mu bibazo Yesu arakurengera rwose ukabona ko yakurengeye cyangwa kenshi uramubura ku buryo kurengerwa nawe ari nk'ibintu by'imboneka rimwe gusa biriya rero ntabwo Yesu tumubonaho
icyo twamushakagaho icyo tukimenye kubera iki tutamubona icyo twamushakagaho nuko nawe yatubuzeho icyo yadushakagaho twamushyiriye gahunda z'idini n'amategeko yadusabaga mariage fellowship ubusabane arafuherega kuko na mariage bivuze gufuha imana yacu ni imana ifuha rero rya torero rya mwefeso ryarabwiwe ngo ibuka aho wavuye ukaba ariko se ntitwibaza twebwe ngo tuzirikane impamvu usanga twarashobewe ugasanga imana warayibuze nyamara tuvuga ko twakijijwe ngo imana yacu izi byose ngo ishobora byose Yesu yabwiye Marita yari umuvandimwe wa Mariya ngo muri Luka 10:41 mwarabisomye Marita Marita uriganyira urirushya muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa Mwuka wera rero tugirire neza Mwuka wera duhumura amaso Mwuka wera dufashe tumenye ko Kristo Yesu yapfiriye ari mariage kandi ko icyo kitabonetse mwene da nta Kristo bwa Bibiliya buba buhari haba hari gahunda z'idini haba hari amategeko ariko nta Kristo buba buhari rero ayo mategeko nubwo ari meza si yo Kristo yari Imana ibaho umugisha Imana idusobanurire twige kureba mu ijambo dusaba umwuka wera twigishe dusobanukirwa inzira z'Imana n'utuyira tumenye iby'ubukristu atari bya binini bigabanya ubukana duhabwa mu madini gutya ukavuga ngo ndi umukirisitu mu bukirisitu budafite igisobanuro butazana kuruhuka umwuka wera ndasenze kugira ngo aya magambo yawe uyahishurira abayumva kandi imbabazi zawe zibane natwe wigisha umuntu wese uzafungura iyi video n'umutima ukunze kuko wavuze ngo ufite inzara n'inyota byo gukiranuka zahazwa wigisha abantu bawe kugira ngo twakire ubukristo bwa Bibiliya atari gahunda z'amadini yacu mbisabye nizeye mu izina rya Yesu amen.